Aha ni mu kagari ka Nyamabuye, umurenge wa Gatsata, akarere ka Gasabo. Kuri uyu musozi niho yimukiye amagaraje y'imodoka yahoze akorera mu murenge wa Gasata, munsi y'umuhanda iruhande rw'igishanga cy'umugezi wa Nyabugogo. Ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa mbere 2012, aya magaraje yose yaramaze kwimuka nk'uko bari babisabwe n'ubuyobozi. Bamwe mu banyira amagaraje ndetse n'abakanishi twaganiriye bavuga ko ahantu bimukiye hatuje ibyangombwa ngo ku buryo bibabangamira mu kazi kabo ka buri munsi. Twaje batubwira yuko amagaraje bazayubaka harimo amafosi, hari aho guterera irangi, hari naho gukanishiriza. Ibyo byose ntabyo dufite, nta kazi tukibona kubera ko aho dukorera ntihashobotse. Byonyine imodoka iza gukoresha muri iri garaje nta kibirwaye. Urebye ahantu namwe mwazamutse, imodoka ntabwo ihazamuka ari nzira. Muri iki kibanza gishya kugeza ubu hakorera amagaraje agera kuri 12. Si amagaraje haba gusa, kuko hari n'amaduka y'amakontinera agurishirizwamo ibyuma bisimbuzwa ibindi mu modoka zihakorerwa. Nk'uko bigaragara, iyo imvura yaguye biba bigoye kugera muri amwe mu magaraje bitewe n'ubunyerere ndetse n'ibyondo. Umukiriya aje agasanga hari ahantu hari icyondo, ntabwo yinjiramo, ahita asubira inyuma. Dusobanura nk'iyo imvura iguye ari nyinshi cyane, hano biba bimeze bite? Haba hari icyondo, nyiragwa akaba icyondo icyondo, tukamanuka tukajya hepfo. Hari udafite bote ntabwo wakorera imvura imajya. Ikintu twebwe ubundi dushaka baduhaye amagaraje mazima, reba nk'iki cyondo. Hari igihe umukiriya azazanye nk'imodoka yahagarara ngo yabona nk'iki cyondo bagakata kuzikura. Hano imodoka yawe ikeye, wari uje gukora sanze igaraje ritameze neza? Sanze igaraje rifite ikihe kibazo? Icyondo urabibona nawe ukuntu hameze, ibiziba, kandi imodoka reba muri kamera. Ubu se ibi byondo nibyo bitumye wisubira? Ngiye gusubira ahantu humutse, ntabwo nashyira imodoka ahantu hameze gutya. Ahantu bakorera hatunganijwe na koperative y'abacuruzi yitwa Icyerekezo. Aya magaraje akaba akodesha ku buryo buri imwe yishyura hagati y'ibihumbi 300 na 350 buri kwezi. Ibibazo ba nyiri amagaraje ndetse n'abakanishi bafite ni iby'igihe gito, kuko koperative Icyerekezo igiye kubaka inyubako y'umuturirwa ifite ibyangombwa byose bikenerwa mu mwuga w'ubukanishi. Igishushanyo mbonera cy'inyubako izatwara miliyari 6 z'amafaranga y'u Rwanda cyamaze gushyirwa ahagaragara. Ubuyobozi bw'umurenge wa Gatsata burasaba koperative Icyerekezo kwihutisha ibikorwa byo kubaka iyi garaje igezweho. Dusaba ba nyiri koperative kwihutisha inyubako. Mu by'ukuri nk'ubu bagomba kugira ko bagomba gutangira muri uku kwezi kwa gatatu, munangiro z'ukwezi kwa gatatu, ubundi baratangiye mu kwa kabiri, ariko bahura n'ikibazo cy'ibyangombwa. Batinze rero kubona icyemezo cy'ubutaka n'icyemezo cy'umutungo. Ariko turabashishikariza kugira ngo bubake vuba, bashyire igikorwa cyo kubaka inyubako nyayo. Ubuyobozi bwa koperative Icyerekezo burasaba ba nyiri amagaraje kutagira impungenge z'uko ibiciro bishobora kuziyongera igihe iriya nyubako nshya izaba yamaze kuzura. Icyo ngicyo nta kibazo kibirimo na kimwe. Twebwe ntabwo turiho kunaniza abanyamuryango cyangwa abanyamagaraje, turiho gufatikanya nabo. Nitubazamura bakagenda, ya nyubako tuzayikoreramo twenyine ni magirirane. Ntabwo dushobora kuzazamura ibiciro. Ariko nanone utandukanye kuba aha hubatse n'amabati, wongera utandukanye ikintu kizajya muri kafe. Niba yishyuraga 300 akiyongeraho 150, urumva ko atari ikibazo gikomeye. Kandi harimo no kunegosiya. Niba uvuze ute nta bushobozi, nabwo tugomba kureba aho ugomba guhura na mugenzi wawe. Bikitwa ko ari igaraje rimwe ariko ririmo abantu babiri. Nyuma yo kuganira n'impande zose, cyagaragaye ni uko ba nyiri amagaraje badafite amakuru ahagije ku mushinga koperative Icyerekezo ibateganyiriza wo kububakira igaraje igezweho. Byari bikwiye rero ko ubuyobozi bwa koperative bubegera bukajya bubabwira aho ibikorwa bigeze. Icyemezo cyo kwimura aya magaraje cyafashwe n'ikigo cy'igihugu gishinzwe kubungabunga ibidukikije REMA hamwe n'umujyi wa Kigali mu mwaka w'ibihumbi 2011. Ni nyuma y'uko bigaragaye ko ibikorwa bikorerwa muri aya magaraje byabangamiraga ibidukikije, dore ko hafi ya yose yari atuye mu gishanga.